mungi ya wafanyi mbanji ili wa sasa manji mwumurabi ziko data marikuni ya koze yungu mwumurabi ziko alimumirimo ili ndiji yungu mba mwa tumeho uimusi mberini ya goyombi mwundire kufuzi mafugarashu nakomeje kubabwira nubundi ngize amahirwe muye nabantu nkunda cyane nimungore mu ruhanga nimungore mu ruhanga mu mesho mugisha nukuri asansana rero numugisha 2024 ndi kumwe nabantu nkunda nokuri ko ibana ndabakunda cyane kandi nishimiye kuba Iyo tari soba urabitubwiye. Niyo ndabaga. Niyo ndi soba ndabibabwiye. Niyo riso. Ariko umuntu asinda. Icyasanga. Ubwo nibyo. Turi mu bukwe bwa Muyango muri ababyeyi babiri. Ni ubukwe abantu bari bategereje ntekereza ko nawe mwari mu butegereje kubona Muyango na Kimenyi bakora ubukwe. Ni ubukwe mwakiriye gute? Ni ubukwe murimo? Ni ubukwe muri kubona gute mu ishusho yanyu? Reka mere kuri wowe. Ariko urashaka ko mvuga cyane we buri perfect barabutekereje barakora ibintu bazi batekerejeho bamininga ewana buri perfect security isaha protocol nta kintu kijagara urabona ko nyine ibintu byarapanzwe imyaka myinshi hari abantu bavuga ngo abasore kubana cyangwa se umukobwa n'umuhungu kubana nyuma bakaba babasha gukora ubukwe baziranye Yesereka ngusuze kandi nkwifurize ibihe byiza wo kurikiranya ibiganiro bya 3D TV ndagusuje kandi nguhaye ikaze nizere ko umeze neza cyane amazina yanjye nitwa Emmy Nyawe ndi hano ku gisozi kuri Romantic Garden aho nagiye gukurikirana ubukwe bwa Muyango na Kimenyi numwe mu muryango abantu benshi bifuzaga yuko cyangwa se abantu bari bategereje ibirori byabo uko bigomba kugenda cyangwa se bifuzaga kubabona abakoze ubukwe ariko nanone bacomaga ni mu Kinyarwanda ngo inkono ihira igihe rero inkono yahiriye igihe ku itariki enye z'ukwezi kwa mbere 2024 nibwo berekeje mu murenge basezeranye
basezeraniye mu biro by'umujyi wa Kigali niho basezeraniye ndavuga Muyango ndetse na Kimenyi Yves umuzamu w'ikipe y'igihugu Amavubi ndetse akaba n'umuzamu w'ikipe ya AS do Kigali ikina mu kiciro cya mbere hano mu Rwanda Miss Muyango abenshi muramuzi yitabiriye irushanwa rya Miss Rwanda rya 2019 ubwo yegukanye umwanya wa photogenic cyangwa se umukobwa wahize abandi mu mafoto cyangwa se mu kwifotoza amafoto abereye ijisho nta wundi rero wagiyegukanye n'uwitwa Muyango urukundo rwa Kimenyi Yves na Muyango abantu benshi batangiye kurumenya muri covid abantu barabikekeranyaga bakavuga ati se koko Kimenyi Yves na Muyango barakundana bimeze bite ariko abantu baza kubyemezwa abantu bumva makuru bavuga ati Muyango aratwita ariko nanone ntibaza kubyemera baza kubyemezwa ubwo ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa kabiri ubwo witwa Kimenyi Yves yatereraga ivi Muyango ubwo hari mu mwaka w'2021 uwitwa Kimenyi aterera ivi Muyango nyuma birakomeza baravuga ati se ko Kimenyi yatereye ivi Muyango bimeze bite ariko ababombi Kimenyi ivi yatereye ivi Muyango babana nk'umugabo n'umugore nyuma yaho bakomeza kubana ejo bundi rero nibwo witwa Kimenyi Yves yahuye n'ikibazo cy'imvune ikomeye bahita banaboneraho n'umwanya bahita basohora save the date y'ubukwe bwabo rero umunsi wageze nk'uko muri kubibona mu ma video ni umunsi mwiza kabisa n'ubukwe bwitabiriwe n'abantu benshi bagiye batandukanye abakinnyi bwiganjemo abakinnyi ushobora kwibaza ngo ni iyihe mpamvu ubu bukwe bwiganjemo abakinnyi na yindi mpamvu nuko uwitwa Kimenyi Yves ni umukinnyi yakiniye ikipe ya APR FC yakiniye ikipe ya Lyon Sport akiniye ikipe ya Kiyovu Sport akiniye n'ikipe ya AS de Kigali rero akaba n'umukinnyi w'ikipe y'igihugu Amavubi birumvikana ko rero ni umwanya mwiza none wo kubona inshuti zabo ni umwanya mwiza wo kuba wabona mu bantu bagaragiye witwa Kimenyi Yves biganjemo n'abakinnyi uretse Zaba Miss and Call winjiyemo wahita wibaza ati se Zaba nawe ni umukinnyi wa football buri uyu muntu agira inshuti nyinshi zigiye zitandukanye kuba Kimenyi ari muri entertainment na Muyango akaba muri entertainment ntago baburira aho bari buze guhurira n'uwitwa Zaba Miss and Call n'ubukwe ubona mu isaba cyangwa se mu gusaba n'ubukwe ubona bubereye ijisho n'ubukwe ubona burimo buri muntu wese n'ubukwe nyine ubona buri muntu ashishikajwe no kuvuga ngo bari muri sale ya Romantic Garden ni sale nziza nkuko muri kubona murabona n'ahantu ndi gukorera iyi introduction y'iki kiganiro rero ni ahantu heza ni ahantu ubona nyine ko n'abantu benshi bitabiriye ubu bukwe kugira ngo babe babasha kuba bagira ese buri wahamagara kamaradera nkareba ko ari bumbone akaza tukaganira nkamubaza ukuntu ari kubona ubu bukwe bwa Muyango naze sha kero muhungu wambaye ikota ze hano aze tuganira ambwire ngo ubu bukwe bwa Muyango ari kububona gute na Kimenyi Yves kuko n'abantu benshi bavugaga ngo uwitwa Kimenyi na Muyango bazakora ubukwe ryari rero umunsi n'uyu nguyu isaha yageze itariki ni yingiye itariki ya 6 z'ukwezi kwa mbere 2024 bamwita original faxman yo nimeze bite ndashima Kristo mwaka mushya ariko mwaka mutagara ni wanene fatino mikoro reka nkuzanira indi bubwira abana ariko mbe mbabwira iki ndabasuhuza abakunzi ba 3D urabasuhuje ndabasuhuje Romantic Garden twaje mu bukwe bwa Kimenyi Yves wowe kubwa wumvaga ko ubu bukwe bwa Kimenyi Yves buzaba bitewe n'uburyo abantu bagiye babite nk'umusesenguzi bimeze bite abantu benshi iyo babanye imyaka 3 batarakoze ubukwe ahanini hari igihe bageraho bakarambirana umwe akagira akavuga ati ntabyo nzakora kuko n'ubundi nagufatiye ubuntu hanyuma rero ni ko abantu babitekereza ni mukavuge ngo abantu ngo byarambiranye ibitsina bakoresha ni ibyabo none se ko ni ibitsina bakundanisha ari yawe bibara twagiye tubona abastari benshi babana batarasezeranye urumva nka Justin Bieber afite ababebi benshi bakundana kandi bakanabana nta mariage bakoze Rihanna yigeze gukundana na Chris Brown baranabana batakoze ubukwe dufite abastari benshi babana batarakoze ubukwe rero ubukwe bwa Muyango ndetse na Kimenyi Yves none se Melody yarabukoze ntabwo yakoze none se
ntabwo yakoze rwose mfite namakuru nacita buriya nubwo umubona kuri yacita nta ukwegeza kuri yakoze yagiye mu rusengero gusa ntabwo yigeze asabangana kwe ariko mfite amakuru yuko nawe afite ubukwe vuba cita azabikora vuba kabisa none se kutangiye kunteranya ubukwe bwa kimenyi na muyango bukwigishije iki wowe wakoze ubukwe narabukoze narabukoze byose meze neza kabisa mfite umugore n'umwana ubukwe bwa kimenyi na muyango bukwiye kutwereka yuko abantu bagomba kubana ariko babanje kumenyana byimbitse dufite ikibazo cy'uko ingo nyinshi ziri gusenyuka kubera kubana abantu bahubutse batafashe igihe ngo bigane bivuze ngo amabi ya muyango kimenya arayazi amabi ya kimenyi muyango arayazi bivuze ngo baraziranye byuzuye ijana ku ijana amabi yabo n'ameza barayazi nicyo navuga bivuze ngo urugo byanga byakunda ruzakomera uko byagenda kose kuko iyo abantu babanye imyaka hafi itatu ine baramenyanye muri 2019 ejo bundi ku itariki cumi turimo bakajya mu murenge ari ku itariki enye ego ku itariki enye bakajya mu murenge bivuze ngo ni abantu babanje kwicara bala planning bati tuzakora ibi ubu rero hari ibintu bigezweho byuko umukobwa ashyira umusore kuri pressure ugomba kundongora kandi tugakora ibirori tukereka ababyeyi n'inshuti n'imiryango yuko twakoze ubukwe Caterine yaba ari gushyira kuri pressure Bruce Melody ngo basezerane abayeho sibabari babanye neza njemba mbona n'ubukwe bwa Melody buzadutungura tuzashiduka bavuye mu murenge n'umuntu n'ubizi wabona yaranabukoze wabona Melody yarayakoze cyane rwose cyane rwose bakavuga ngo ni gute ngo Kenisoro ngatanga papa sava gusa icyo nakwishimira icyo twese twakwishimira kubona kimenye Yves ashobora kwemera agahitamo muyanga akavuga ati noneho ubaye umugore wanjye w'isezerano wibuke neza yuko muyanga akazi akora akazi k'amajoro arahostinga rero bahostinga ninjoro bahostinga ku manywa se wigeze ubona umuntu hostinga ku manywa arahostinga akora akazi gatuma atarara mu rugo yego ibyo rero kuba muyanga ubwo ushatse kuvuga ko abari ku kiramba ko abagiye mu muri nuze The Wave na The Lounge. Aba yagiye muri The Wave no muri The Lounge. Rero abantu bakora akazi k'ijoro hari n'abaganga. Hari umuntu ugeze ubona aho hostinga ku manywa. Hari ikintu kigeze ubona abahostinga ku manywa. Ntago mbazi byanga byakunda. Ku hostinga ku manywa. Hakose wa mugani. Emi reka nkureke gusa n'ubukwe bwitabiriwe n'abantu benshi batandukanye abakinnyi abitwa buriya nawe wasanga atajya yitabira ibyabo none se niba muyanga ataritabiriye ubukwe bwa The Ben ataritabiriye Pamela kandi bari bari kumwe 2016 2019 yes bivuze niba rero utaraje mu bukwe bwanjye ntanjye sinzaza mu byawe mu bakobwa bambariye muyango harimo bake bari muri Miss Rwanda bari bari kumwe nababonye aho bari ariko abakinnyi bakinana na kimenyi Yves ndimo ndabonamo bake ntabwo bahari ariko icyo twakwishimira nuko bakoze ubukwe bwiza ariko ubukwe hagaragayemo agashya kuko abanyamakuru bimwe mu mwanya babasohoye ntatwe turi hanze uya njyewe ndimo n'imbere uri kubutaha ariko uri kubutaha ntabwo ari amavide abantu bari kubona urumva bari kuyakura ushobora kuba uri kwifata bujuru oya genda byemewe yego cyane kabisa cyane kuko abantu mwese mwumva mwunangiwe gufata izi videwo nyine mwihangane hari urwego mutaragera yego esemi wowe uzarongora ryari kurongora n'ubu narongoye urakoze cyane none se oya none se wowe wari umbajije ngo nzarongora ryari n'ubu wabona narongoye uzashaka narongoye ba narongoye okay ariko bari abantu babiri ndabafana abahe bari abakobwa nanjye ndabafana asa rero mbashimire mukomeze gukurikirana gahunda za 3D TV ndi hano ku bwanyu ndi hano kugira ngo mbashe kuba nakurikirana buri kantu ku kandi ubukwe bwa muyango na kimenyi haba mu isaba
aha turi ndetse aba no muri reception byose muraza kubona kandi ndizera ese kutaberetse ugeto nambaye ugeto wambaye ntabwo ngano se ntago utaberetse ukweto sha nsinge nambaye nabe wambaye neza Ambaye neza rwose. Reka dushimire abakunzi ba 3D. Reka nshimire abakunzi banje muri rusange cyangwa se n'abakunzi ba 3D TV muri rusange. Mbifuriza ibihe byiza no komeza kunogerwa na gahunda za 3D TV Rwanda. Ndi hano ku gisozi ku bwanyu, ndi hano ku bw'akazi kanyu umuntuma. Singomba kuryama. Uyu mwaka singomba kuryama. Na kuryama mbere yo kubana k'umukobwa n'umuhungu ni byiza ari cyo bifasha mu rugo mu myubakire rugo rw'umugabo n'umugore babanye baziranye yego birafasha cyane bo burese n'imyemereye hari abatabyemera kubera ko babyita icyaha ariko njyewe n'ingiri kuvuga yego reba mwo hari abibabwira reba reka njye bagarare hano urumva kuvuga ngende tujye twegerana ubundi hari umuntu wa gatatu uko njyewe mbyumva nuko mbibona birafasha kuko kenshi ujya kubana n'umuhungu cyangwa umukobwa akajya kubana umuhungu akajya kubana n'umukobwa hari ukuntu yigororamo bidafite ukuntu ariko iyo babanye babaziranye turukara y'umuntu uyizi neza cyane rero kubana birafasha ukamenya kudesida akavuga ngo ikintu ngiye kurahirira nono ndagifite mu mutima icyo nzihanganira ndakizi icyo ntazihanganira kuri we ndakizi zaninyamibwa ariko zabana ati bose baziranye kuri televiziyo y'abandi we ntabwo turi kunywa turi tuzi nuko bimeze natwe nuko bimeze mwamba bariye mukagenda koko bari mukagenda ati bagakomeza kubana baziranye ucyo yino bavuga barahirira ibyo barahirira baba babiziranyeho baba banye imyaka cyangwa umwaka cyangwa iminsi myinshi ku buryo nyine urwo rugo gusenyuka ubushatse gusobanura ko Kimenyi Eve na Muyango baraziranye ese ni babana wewe baraziranye cyane kandi Imana irabazi na version nshyashya ya Kimenyi yaza yapfa kuza kuri Muyango na version nshyashya ya Muyango yapfa kuza kuri Kimenyi ntibikunda abavuga se ngo kubana k'umusore n'umukobwa batarasezerana ati nabyo ni ugutandukira umuco ni bwo ukora umuco urakora buse kera bambaraga crop top oya kera bambaraga akagoje umuco urakora ariko ni umuco nyarwanda tutakirengageza ariko buri muntu uwo ari we wese yakagombye kwemera cyangwa kuba amahitamo y'umuntu ibyo by'umuco ubwo ni wowe uba ufite wowe ufite ukurikiza utawufite ubwo azakurikiza ibyo ashaka murakoze cyane reka mbifurize umugisha ku Mana uyu mwaka uzababere uw'umugisha uzababere uw'amata n'ubuki kabisa mu miryango yanyu uyu mwana azaze kabisa avuga ngo mama na papa oya nanjye mfite nanjye n'umukobwa mbifurije ibyiza ni ukuri mwese kandi ndabakunda nzishimira kubabona n'abahostinze twicaye turimo tuganira ibyiza Imana yakoze yego mukomeze muryerwe n'ubukwe Imana ishimwe cyane Thank you.
Yeah.
biganza byacu twongere dukoma amashyiki katwegera mu kibuga ikubuzima bwacu Thank you.
Ndabazikamba n'abagize
bakome harimo babyara harimo basoanyu harimo basobukuru urabona ko nari nari meza cyane cyane dushimye imana turinde gusabura nari gukumbura batumye abantu bose si yabo yizi yabo ni kubivuga hindura basurire imiryango y'abashambo kandi imiryango y'imfura bana neza n'indi miryango yose ariko maze kwitegereza u Rwanda rwose ndetse ku isi yose imigabane barayizenguruka bagaruka muri Afurika bagarutse mu miryango basanga umuryango w'Abagesera barutse imiryango yose bazindurwa no kudusaba uko biri mu muryango dushyingira umukobwa ukuze wacu umukuru n'umusengera kuranga twemera ko ari ukwiriye kutubera ambasaderi muri uriya muryango w'abashambo nanjye nabonye nziza izina ry'Abagesera